Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kuwa gatandatu tariki ya 20 kwezi kwa 8 2022. Uyu munsi turahimbaza mutagatifu Bernardo umonaki. Bernardo akari nawe murinzi w'umuryango wa Bernardine. Mudusabire rero kugira ngo dukomeze gukora ibyo yatwigishije urugero rwe rudutera imbaraga. Tubindahemuka mu muhamagaro wacu. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli mutwa 43 murongo wa mbere kugeza kwa 7. Umuntu uhoraho yantumyeho anjyana ku irembo rigana mu burasirazuba. Mboni ikuzo ry'Imana ya Isiraheli rije rituruka mu burasirazuba, riza mu rusaku rumeze nk'imyoromo y'amazi magari, maze isi yose ibengerana ikuzo. Iryo bonekerwa ryari rimeze nk'iryo nigeze kubona igihe Uhoraho aje gusenya umugi cyangwa iryo nari naraboneye ku ruzi rwa Kebari. Ako kanya ngwa hasi nubamye, nuko ikuzo ry'Uhoraho ryinjira mu ngoro rinyuze mu irembo riteganye n'iburasirazuba. Iri kuzo ry'Uhoraho rigendana natwe, rigendana na buri wese. Amateka yacu amurikirwa naryo. Ikuzo ry'Imana iyo ryatugezeho nta kindi turarikira kuko rirahagije kandi rirahebuje. Ariko iri kuzo rihora rirwana n'umwijima mu buzima bw'abantu bakunda Imana. Icyaha gihora kirwana n'icyiza, ariko uw'ikuzo ry'Imana ririho aratsinda akanesha kuko ahagarikiwe n'Imana. Umwuka rero unjyana ubwo unyinjiza mu gikari cy'imbere, maze mbona ikuzo ry'Uhoraho ryuzuye mu ngoro. Numvaga uwamvugishaga ari mu ngoro, naho wa muntu akaba ahagaze iruhande rwanjye. Uhoraho arambwira ati, mwana w'umuntu, aha niho hagenewe intebe yanjye y'ubwami, ni nako kabaho nzajya nkandagizaho ibirenge byanjye, nzatura mu Bayisraheli rwagati iteka ryose. Iyo wumvise Imana y'igihangange yivugira iti, nzatura rwagati muri mwe, nzatura mu Bayisraheli rwagati, wumva wibajije urukundo rw'Imana ukumva rurakurenze, kuko Imana yari igihangange ku buryo buhagije, ntabwo yari ikeneye umuntu. Ariko kuko yakundaga ku buryo buhagije, niyo mpamvu yaje isanga umuntu kugira ngo imusangize ku byiza byayo. Iyo Mana rero turagendana, iyo Mana turabana, iyo Mana iyo tubabaye ibihari, iyo twishimye ibihari, iyo turwaye ibihari, iyo tuyi mu nzira ibihari, iyo turi mu mwijima ibihari, iyo turi mu rumuri ibihari, nta na rimwe igitutererana. Icyampa ngo ubyemere. Burya iyo umuntu azikore kumwe n'Imana, ibyo yisi byose biba bitoya kuko ikuzo ryayo rikomeye kuri ibyo. Kandi n'Imana itibagirwa, ni n'Imana y'amasezerano isohoza ibyo yemeye kandi ikaba idahemuka. Iguherekeze mu rugendo rwawe kandi ikuzo ryayo rigutwikire, rigutwikire ubashe kunesha, rigutwikire mu miyaga y'isi, kandi umenye ko uko iryo kuzo rikuriho niko imiyaga ya sekibi iguhunga, kuko Imana iratuneshereza n'imbaraga zacu. Ngwino Nyagasani uture muri twe, ikuzo ryawe riture muri twebwe. Turazirikana kandi Zaburi ya 84. Ikuzo ry'Uhoraho rizaguma mu gihugu cyacu. Ingoro yacu dukwiye gutunganya, ingoro y'Imana muri twe ni umutima. Imana ishaka gutura mu mutima wacu, nicyo gihugu yifuza guturamo mbere na mbere, kandi ntacyo byatumarira kugera iby'isi byose Imana idatuye mu buzima bwacu. Iyo Mana kandi nitura mu mutima wacu, tuzitegura no kuzaba mu gihugu cyiza, igihugu kitagira imiyaga n'imihengeri, igihugu cyasenderejwe ibyiza byose, aricyo kubana n'Imana, ari ryo juru dutegereje. Ivanjili ntagatifu yo turayisanga kwa Matayo umutwe 23
murongo wa mbere kugeza kwa 12. Muri icyo gihe Yesu abwira rubanda n'abigishwa be atabigisha amategeko n'abafarizayi bicaye ku ntebe ya Musa. Nuko rero nimukore kandi mukurikize icyo bababwira cyose, ariko ntimukigane imigenzereze yabo kuko bavuga kandi ntibakore. Bavandimwe, iyi si yuzuye abigisha amategeko n'abafarizayi bavuga za disikuru z'akataraboneka, bazi gutondeka amagambo, bazi gushushanya abantu, ariko imitima yabo yuzuye ubugome n'ubucabiranya. Yesu ati, icyo bababwira cyose ni cyiza. Hari benshi bacika intege kavuga turiya muntu avuga ibintu byiza ariko ntabikora, sinzongera kugendana nawe, sinzongera kumuvugisha. Hari n'abafata ibyemezo, sinzongera kujya mu kiliziya igihe cyose uriya muntu akirimo, uriya mupadiri cyangwa uriya mupasitera kihari. Ariko si wakurikiye ndi. Iri jambo ridufashe kumenya uwo twakurikiye. Wakurikiye pastori? Wakurikiye se padiri? Wakurikiye se musenyeri? Wakurikiye se umubikira runaka? Wakurikiye se umukristo runaka? Cyangwa wakurikiye Yesu Kristo? Niba ari wakurikiye Yesu Kristo, nzi neza ko Yesu Kristo atarigera guhemukira. Abamuhemukira bakamwanduriza inzira, bareke. Wowe wizirike kuri we kandi azakuyobora akugeze mu bugingo bw'iteka. Yesu rero ati, baravuga ibyiza nimubyumve ariko nimukurikize imigenzereze yabo. Bivuze ko abo tubona baduca intege saba uyu munsi bahozeho. Yesu ati, baravuga ntibakore, bahambira imitwaro iremereye bakayikorera abantu ariko bo bakanga kuyikozaho n'urutoki. Muri byose bakorera kugira ngo abantu bababone. Nicyo gituma barushanwa gutwara ku kuboko no kugahanga udupapuro twanditseho amategeko n'inshunda z'imyambaro yabo bakazigira ndende. Bakunda ibyicaro bya mbere aho batumiwe n'intebe za mbere mu masengero, bagakunda kuramukirizwa ku karubanda no kumva abantu babita mwigisha. Mu yandi magambo, bakunda ibyubahiro ariko ntibakunda Imana. Natwara igihe duhera ku bintu byo hanze exterieur, tugakunda ibyubahiro, ugakunda ko wakwitanya kubahwa, ugakunda ko bagukomera amashyi aho unyuze. Erega batayagukomera induru zikavuga, aho abantu bari bavuga ukumva niwe ushaka kuvuga kugira ngo bamenye ko ari wowe uzi kuvuga. Bavandimwe, dusaba Imana, kuko burya ukwemera mbere na mbere yuko tukugaragara inyuma kugomba kuva mu mutima. Iyo kutavuye ku mutima akenshi birangira nabi. Ntabwo icyubahiro baguha kitari mu mutima ntacyo kizakumarira, kuko n'uwundi abakiguha ejo bashobora kukikwambura cyangwa bakagiha undi kubera inyungu bamufiteho. Yesu rero atugira inama ati, mwebweho nimugatumye babita mwigisha kuko umwigisha wanyu ari umwe gusa, mwebwe mukaba abavandimwe. Ku isi ntimukagire uwo mwita umubyeyi wanyu kuko mufite umubyeyi umwe gusa, Imana Data uri mu ijuru. Ni ukuvuga ngo kuri iyi si ntihazagira umuntu utwara umwanya w'Imana mu buzima bwawe, ntihazagira umuntu wizirikaho ku buryo umubuze wahungabana. Oya, uzakunda abantu Imana yaguhaye ariko bakunde uzi neza ko Imana iri imbere yabo iba igusumbira byose. Imana niyo mubyeyi kandi nta n'umubyeyi wangana nayo. Burya ababyeyi beza bose badushushanyiriza gahoro urukundo rw'Imana, kuko ubwo bubyeyi bwabo babuvana ku Mana. Niyo mpamvu tugomba kubagarukiraho, ahubwo tugomba kumenya ngo hirya y'abo babyeyi badukunda hari Imana idukunda kubarenza, kandi niyo Mana ari nayo yabaduhaye. Ikindi kandi kuri iyi si hari byinshi bishaka kudutandukanya n'Imana. Umukristo agomba gukora urugendo buri munsi rwo kwizitura ku bimuziritse byatuma yimura Imana akayisimbuza ibyo bigirwamana byose. Yesu ati, ntimukemerere ko babita abayobozi kuko mufite umuyobozi umwe gusa ari we Kristo. Umukuru muri mwe azaba umugaragu wanyu. Uzikuza wese azacishwa bugufi, naho uzicisha bugufi azakuzwa. Bavandimwe,
inzira z'Imana zidusaba guca bugufi. Iyi si yo ibwira abantu ko ugaragara cyane ari umunyamahirwe, ariko twarabibonye ko hari n'abagaragara badatunze amahirwe mu buzima bwabo. Mureke rero dusanga Imana idutoze inzira zayo, kandi tumenye ko umunezero nyawo niyo iwutanga. Uwicisha bugufi agendana n'iyo Mana maze ikamuyobora. Dusabe iyi ngabire, dore ko abayifuza ari bakeya. Nyagasani Yezu ayidusenderezemo. Yezu ngwino uduhe gusa nawe muri byose. Muvandimwe, ugire umunsi mwiza, kandi Yezu abane nawe, umugisha we uguhoreho, urakabaho. Yeah.